ikiganiro cy'uno munsi twakise n'izihe mpamvu zitera Kayumba Nyamwasa guhakana buswa ko yayoboye intambara zose za Kongo. Kuki Kayumba Nyamwasa aterwa ubwoba rwose no kwemera ko yayoboye intambara zose za FPR-DMI, intambara zose FPR-DMI yagabye muri Kongo. Naringeze rero aho mpijambo mugenzi wanjye turi kumwe muri kino kiganiro, Jonathan Musonera, sinzi niba nawe ariho yanyumvise twari tugeze, hatangiye ibibazo bya tekinike rwose, mu bitobariremo. Jonathan, wabure noneho unyumva? Ndakumva neza Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza cyane. Byacitse wari ugeze he? N'igihe natangiraga kuguhamagara, sinzi igihe byacikiye mu gihe wari utangiye kumpamagara mfunguye nsanga byavuyeho utyo. Reka rero noneho dutangire ikiganiro. Hatangiye n'izindi ngorane imbere yaho gatoya, ikiganiro cyatangiye mbere kurusha uko nagiteganyije, ibibazo ariko nageze aho ndabibona. Nagira ngo rero ababyumvise babonye utwo tubazo twe mu itangira babitubabariyemo. Ijambo ni ryawe Jonathan, rero tutangire, ntidukerewe cyane, nubwo bwose tutangiye bihuzagurika ariko ntabwo dukererewe. Ijambo ni ryawe. Urakoze Joseph, reka nanjye ngushimire kandi nshimire abakunzi bacu badukurikiye, mbasuhuze, mbasaba kwihangana nyine muri tekinike. Buri gihe ya radiyo haba ibibazo, ntabwo ari ibyacu gusa. Icy'ingenzi ni uko turi bubashe kubagezaho ikiganiro uko twakibateguriye. Nkaba rero mbararitse kugira ngo dufatanye, kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza n'amavu n'amavuko y'ubugome bwa FPR-DMI mu bikorwa by'ubwicanyi bwagiye bukorwa kuva 1990, uburyo byubatswe, urwango rwubatswe hagati y'amoko, haba mu Rwanda ndetse no mu cyahoze cyitwa Zaire ariyo Kongo. Nkaba rero ndaretse abakunzi bacu ngo baze dufatanye, kandi amahoro n'imigisha y'Imana bibane nabo muri iki kiganiro. Murakoze. Urakoze cyane Jonathan. Ikiganiro rero inyito nk'uko nabivuze mu kanya, ni izihe mpamvu zitera Kayumba Nyamwasa guhakana buswa ko yayoboye intambara zose za Kongo. Ahangaha nagira ngo ngire icyo nkwibutse ibyo nyine twakoze iki kiganiro ko turuka kubikora n'ejo, kuko iki ni igice cya kabiri mu by'ukuri. Inshuti muduteze amatwi, nako wowe musone niba ushaka kubwira by'umwihariko, ubwo duherukana nawe kuwa gatanu w'icyumweru gishize tariki ya 9 Werurwe 2018, twagejeje ku bakunzi baradisha ku kiganiro twise Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyoma ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'Abanyekongo. Niko twari twakise icyo kiganiro kuwa gatanu ushize. Kwamagana uko kwigaragura mu binyoma twari tubikomeje ku kiganiro cyo ku itariki ya 3 Werurwe 2018, aho Kayumba Nyamwasa yaje kuri radiyo Itahuka twashinganye kandi tuyigamije kuvuga ukuri, akaza gukora ibyo binyoma nyine abikorana na Kizigenza muri ako kazi, Serge Ndayizeye n'abatumirwa be bise icyo kiganiro bakaba barakise rero General Kayumba arahumuriza impunzi z'Abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba. Twe twumvise ibyo bintu bikabije, tugomba kwamagana ibyo binyoma, kuko nta kwemera niba tutemera Kagame, umubeshye Kagame guhumanya Abanyarwanda, gukomeza guhumanya Abanyarwanda, nta mpamvu tugomba kwemerera impanga ye Kayumba Nyamwasa kubikora muri opposition. Ibyo ari byo byose uzabyemera, ntazagire ngo nituba twamuburiye. Guhumuriza rero abarimo abacitse ku icumu rya DMI inshuro nyinshi, harimo iyo twibanzeho icyo gihe ya Mudende, ahakorewe ubwicanyi bwa kinyamwaswa kuri izo mpunzi mu by'ukuri, ngo yariho ahumuriza tariki ya 10. Ubwo bwicanyi bukaba bwarakozwe tariki ya 10 Ukuboza umwaka w'1997, bigamije guhuma amaso umunyamabanga wa leta zunze ubumwe za Amerika yari buze. Ikinamico ku mugani wa Sankara, ikinamico ryari ikinamico nk'uko nyine Sankara nabiririmba muri ya ndirimbo ye, niyo mpamvu mbana nayitangije atabange mu barimburira mu makinamico. Ikinamico gukina ubucengezi nk'uko twabibonye ubushize bivugwa na Colonel Ndengenka ndetse na General Habyarimana, kabone nubwo muri izo declaration zabo batavugaga umukuru
munsi ya Kagame mu gukora ayo makinamico no kwicira impunzi yarangiza akajya gukina amakinamico twarabyerekanye twerekana ko Kayumba Nyamwasa ndetse dushyiraho n'amajwi ye ari aho ngaho ariho abeshya, ndetse hari n'amavideo rwose twarangiye abantu bashobora no kumureba muri video. Icyo kiganiro rero twavuze icyo gihe, icyo kiganiro nyine twari twise Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyuma mu kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'abanyekongo. Cyari igice cya mbere mu by'ukuri nk'uko twari twabibasezeranije, twarabibabwiye. Ikiganiro cy'uno munsi kikaba mu by'ukuri igice cya kabiri cy'icyo twakoze ubushize ni ukuvuga kuwa gatanu. Icyo kiganiro twakoze kuwa gatanu, iki tugiye gukora nk'uko muza kubyumva rwose hari n'aho bihuriye, hari aho muza kumva ingingo zimwe na zimwe twakoresheje ubushize zigaruka. Tukaba twajya ino nyito ngufi ngiye gusubiramo kugira ngo nyine, kuko navuze ibintu byinshi cyane wenda mwageza mukibagirwa ibyo tugiye kuvuga. Inyito ngufi nyine ya kino kiganiro tugiye gutangira ni izihe mpamvu zitera Kayumba Nyamwasa guhakana ubuswa no ko yayoboye intambara zose za Kongo. Inyito ndende abashoboye kujya ku rubuga babona niyo nyine yuzuye cyane kurusha inyito ndende. Kuki Kayumba Nyamwasa aterwa ubwoba no kwemera ko yayoboye intambara zose za FPRDMI yagabye muri Kongo? Muri kino kiganiro rero tugiye kubagezaho turibanda mu kwerekana nako mu kwibutsa ko Kayumba Nyamwasa abeshya biteye isoni iyo hari umubajije uruhare yagize mu mirwano yamennye amaraso atagira ingano muri Kongo guhera yitwa Zaire, guhera rwose Kongo ikitwa Zaire. Ni ikiganiro nongere mbyibutse cyunganira icyo duherutse gukora ejo bundi kuwa gatanu tariki ya 9 rwose nongeye mbisubiremo, aho twavuga tuti Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyuma ku bibazo cy'impunzi z'abatutsi b'abanyekongo, aho twamaganaga cynisme. Jonathan abyibuka twamaganye ikintu cya cynisme nyine mu by'ukuri. Si ukubeshya gusa, harimo cynisme, harimo ubushinyaguzi, harimo kutagira empathy y'andangagaciro tujya tuharanira. Akabeshya kandi akabeshya abo yagiriye nabi. Biranagaragarira cyane muri kino kiganiro tugiye kumva, arabeshya birenze urugero. Icyo gihe nyine kuvuga ngo aragiye guhumuriza impunzi z'ikiziba, kandi azi neza ko muri izo mpunzi harimo izacitse ku icumu rye imudende. Nawe yavuga amavuna n'amavuko y'ibibazo byabo rwose abivuga neza, gusa byose akavuga nk'uko asanzwe ati byose ni Kagame, yewe ndi umwere, je ndi victim. Ibibazo rero Jonathan ndabibwira inshuti za radiyo Ishakuzo zitwumva, ibibazo tugiye kugerageza gusubiza muri kino kiganiro. Turibaza tuti mbese Kayumba Nyamwasa yatangiye ryari kuba intumwa isumba izindi ya Paul Kagame mu gutata no gukora inyigo z'amoko y'abanyarwanda muri Zaire, nuko ayo moko azakoreshwa? Iyo ni cyo kibazo cya mbere tugiye gusubiza, tugiye kwerekana ko Kayumba mu by'ukuri yatangiye kera rwose kariya kazi. Jonathan yagatangiye kera cyane kariya kazi ko kujya gutata nyine, kujya gukora inyigo zariya moko uko ateye, kugira ngo nyine bizabe uko byakabaye ku mugani wa Sankara. Ikibazo cya kabiri turi busubize nako turi bwibutse intambara yo muri 1996. Mbese ko Kayumba Nyamwasa yitwaza ko icyo gihe ngo atayigiyemo ngo kuko yari umwungeza muri gendarmerie, ibyo bintu birashinga. Igisubizo ubundi turakizi neza, ariko bwerekane tunibutse, tunongereho n'izindi ngingo mu by'ukuri, kuko ntiturambirwa iyo rwose tukubita ikinyuma, ntabwo turambirwa, turanogerwa. Uko azakomeza kubeshya niko tuzajya tumubeshyuza. Ikindi kibazo turi busubize muri kino kiganiro ni ku ntambara yo muri 1998. Mbese byaba bifashe koko ko Kayumba akwiza ko nubwo yari umukuru w'ingabo atarayishyigikiye, agenda avuga ngo nterayishyigikiye kuko adashobora guhunga ko yari umukuru w'ingabo icyo gihe, ariko ati sinayishyigikiye. Tukabarangiza rero twibaza tutese Kayumba azabeshya kugeza ryari koko? Iyo gatindiye azayireka ryari?
hari nk'uko tumaze iminsi tubivuga harimo n'abajya badusaba ngo twirengagize ibinyoma nk'ibi ngibi, tukaba rero twabaza tuti niba twabyirengagiza twaba turushije iki Paul Kagame na FPRDMA twirwa tunigwa? mwamara iki abanyarwanda niba mushyigikira ibinyoma nk'ibi ngibi? Jonathan rero nagira ngo niba nta kindi wenda wifuza kunyibutsa tube twatangira ikiganiro. Urakoze muvandimwe Joseph, ahubwo icyo nakongeraho nakongeraho kwibaza cyangwa se abantu bakwiye kwibaza ngo ese kuki aba bantu b'impunzi cyangwa aba bantu mbere y'uko bicwa Kayumba yabanzaga kubasura, kubaganiriza, kubavugisha, yashingura ibirenge muri iryo joro bakarara bababaga, bugacya babajimije, agasubirayo ngo agiye kubafasha guhamba. Icyo nacyo ni ikintu abantu bakwiye kwibaza, kuko aho avuye buri gihe nibwo abantu bicwaga bunyamaswa. nawe ubwo arabyivugira ngo yabaga yavuyeyo kubaganiriza. Icyo nacyo ni ikindi kibazo twakwibaza. Yego rwose Kayumba ubwo arivugira ati reka dutangire ikiganiro rwose, tutangira kuri icyo kibazo nyine aho tujya ukuntu nyine twerekana ukuntu yatangiye arabyiyemerera ukuntu Kayumba Nyamwasa nyine yatangiye kuba intumwa isumba izindi ya Paul Kagame mu gutata no gukora inyigo y'amoko y'abanyarwanda muri Zaire, uko bazabikoresha nyine bagera ku ntego zabo zitari nziza, zinabangamiye cyane n'ayo moko, nk'uko ndetse tuza kumva na bamwe mu bantu bo muri ayo moko babyivugira, bari bahibereye banamuvuguruza mu binyoma bye. Tunogerwe rero twumve rwose imvugo ye y'iminota 8 yose, niyo tugiye guheraho. Ni clip ndende cyane ariko muyumve yose nyine, mwumve ube gito, mwumve sinizme yuzuye muri ibi binyoma, ariko turagenda rwose twerekana ko ari ibinyoma nk'uko twabibasezeranije. Abenshi baracyarira ntabwo bibaza ukuntu abantu babo bishwe kariya kageni. Iriya nkuru ya buriya bwicanyi mwayakiriye mute General Kayumba Nyamwasa? Serge, iriya nkuru twarayikurikiranye kuva gitangira kugeza n'uyu munsi, twagiye dukurikirana ibintu bibera hariya. Bimwe tubivana mu binyamakuru, ariko n'ibindi tugira abantu tuvugana nabo babikurikirana hariya. Ikibazo cya ziriya mpunzi rero ngenda kizi kuva kera, kubera yuko murabizi nk'uko waramaze kuvuga uti babaye mu ngabo za RPA, nibyo koko narazibayemo naranaziyoboye, n'abariya bamwe bazirimwo ngira ngo hafi bose batisigayemo bose nabaye umuyobozi wabo. N'abo bana bamwe bazirimwo batakaje imiryango yabo, abenshi turanaziranye. Maze Serge rero nabifashe gute? Icya mbere ni kwifatanya nabo, kwifatanya n'abapushije ababo, kwifatanya nabo ababuze irengero, kwifatanya n'imiryango yabo, abakomerekeye mu bintu nka biriya, ariko noneho n'impunzi zose muri rusange zitigoswe mu ikambi ya Kiziba kugera uyu munsi. Serge, bariya abantu babaye mu karengane kuva kera, kuva mu ntambara ya FPR na leta y'u Rwanda. Murabizi ibibazo by'abagogwe byaberaga hariya mu Kinigi, bamwe muri ziriya ntambara barapfuye, abandi baranahunga bahungira muri Kongo, ariko bagiye no muri Kongo bagiye basangayo abandi banyarwanda, basangayo abandi banyarwanda ariko b'abakongomani. Bari abakongomani. Buriya hari ukuntu tujya twibeshya tukibwira ko buri muntu wese uvuga Ikinyarwanda agomba kuba ari umuntu uba mu mipaka y'u Rwanda, ariko hari abanyarwanda benshi cyangwa abantu bavuga Ikinyarwanda batari abanyarwanda. Naguha urugero, ugiye nko muri za Ntungamo muri Uganda uhasanga abantu bavuga Ikinyarwanda, ariko utashobora gusanga ko wamubonaho nibura n'umuntu wabo waratuye mu Rwanda. Bariya nabo harimo abantu hariya bahakuye bari hamaze imyaka magana,
hari n'abandi b'abimukira bari bamaze indi myaka magana cyangwa na za mirongo bumvaga iwabo ari muri Kongo. Jye nagize n'umugisha wo kugira ngo nganire n'abantu bamwe kera tukiri mu ntambara. Hari igihe muri 90 irangira tuvuye mu Kagera nagiye i Kinshasa, noneho tuhahurira na Kanyarushoke. Icyo gihe Karave Kanyarushoke mirongo muramuzi, Munyakwigendera Cyiza na Gatsinzi. Icyo gihe nari kumwe na Bizimungu na Bihozagara na Kwigendera Bihozagara. Noneho twahuzwaga n'umugabo w'umukongomani witwa Mushoboka bakatana. Icyo gihe yari umushi, n'umugabo w'umushi ngira ngo nawe ntakiriho. Niyo baje kumbwira ibintu by'aba bantu kugira ngo tubiganire. Noneho mbiganira nawe, abimbwira uko abanyarwanda bari babayeho. Ariko noneho nza kugira n'umugisha wo guhura n'undi mugabo witwa Rusengimana, turaganira. Noneho ambwira amavu nuko bari abantu bahariye ko bameze. Bari abantu rero mubona b'abakongomani nk'uko Micondero yabisobanuye ubushize, bari mu buryo bubiri. Hari bari abo muri za Rucura, Abanyejomba n'Abanyamasisi. Bariya bagiraga abami babo. Abanyamasisi bakagira abami babo b'Abatutsi. Ndibwira niba nibuka neza, Bisengimana yambwiraga ngo abitwa Babideri n'abitwa Bucyanayandi. Abo nibo bari abami b'Abatutsi babaga hariya za Masisi kera cyane. Hakaba rero na za Rucuro abami b'Abahutu nk'uwitwa Ndeze. Nagiye kumusura iwe aho yari atuye Rucuro, njyanye n'umugabo witwa Rwakabuba w'Umututsi, agiye kunyereka umwami w'Umuhutu witwa Ndeze. Turaziranye kandi bira ko Ndeze akiriho, twagiye tunahura kenshi. Maze rero icyo ashaka kubwira aba bantu bagize ibibazo bikomeye cyane kandi bituruka mu Rwanda. Abanyarwanda bahunga muri 1959 basanzeyo abakongomani, Abatutsi, Abahutu bari bahatuye. Rero yariho mu Rwanda icyo gihe ibyo ntabwo yagize nabyishimira, nubwo bari banabanyana neza. Ariko ntibigeze bicana. Habaye ibibazo byajyaga bishingira ku bintu nk'ibintu by'amatora, hakaba habamo ibibazo byaba hagati yabo. Ariko muri 1994 habaye impunzi nyinshi z'Abanyarwanda zigiye muri Kongo, ibibazo nibwo byabaye. Abantu rero baraje bahungira mu Rwanda bajya za Mudende. Naje kubegera no kumenyana nabo cyane aho ngiriye za Gisenyi muri 1997. Icyo gihe naje kubamenya, nkajya mbaganiriza, tukajya tubasura kugeza igihe aho baje guterwa baterwa mu kambi ya Mudende. Icyo gihe nari nariyo. Twageze gufasha uko tushoboye, tubafasha no mu gushyingura ababo. Noneho niho haje kubaho abamwe bagiye Ikiziba n'ubundi kandi yari hari abari barahabanje, abari barambukiye ku ijwi bahunga baza hariya Ikibuye. Abahavuye abandi n'abari bagiye Gihembe. Mu biganiro twagiranye byari bihe, bo bumvaga baravuye muri Kongo, ariko Kongo kikaba ari igihugu cyabo. Burya abantu igihe bimitse bagira impamvu zituma bimuka. Hashobora kubaho impamvu za politiki. Ubundi impamvu za politiki muri iki gihe ntabwo bava muri Kongo ngo ujye mu Rwanda, kuko politiki yo mu Rwanda imeze nabi kurusha iya Kongo. Nubwo Kabila yanze kuva ku butegetsi, ariko nibura abakongomani bamunanije nawe kugira ngo ahindure na constitution yabo. Ubwo rero niba warahunze politiki yo muri Kongo, politiki yo mu Rwanda ntabwo yakubera, kuko yo nimbi kurushaho. Ushobora kuva mu gihugu ukagenda kubera ibibazo wenda bishingiye ku mibanire y'abantu, ibintu biri social, ibyo koko barabifite hagati yabo n'andi moko tuvugiye cyane cyane nk'Abahunde. Ariko noneho kubera ibyari byarabaye hagati mu Rwanda n'Abahutu n'Abatutsi bo muri kariya karere, ibibazo byari byaravutse. Ariko ibyo ngibyo bo ku bwabo bumvaga bazabirangiza. Ikindi ushobora kugenda kubera ibibazo by'imibereho, ibibazo biri economic. Ntabwo rero n'ubundi bava muri Kongo yenda aho bashoboraga no guhinga bakorora bakagira ibibatunga, ubuze mu Rwanda aho inzara iba yaramaze kandi ubona ari byo basabaga. Ubwo rero kugira ngo babe integrated muri society yo mu Rwanda, bo ubwabo icyo gihe ntibanabyifuzaga, ko twarabiganiriye koko.
bavuga ko bo bashaka gusubirayo kandi byari no mu gihe bari bafite n'impamvu bari bazi ko intambara zizananira abantu bagataha kuko n'ubundi bari bahunze ntabwo bari baje gutura ntabwo bari baraje mu rwanda ngo baje gutura bari baje mu rwanda bahunze bazi ko bazasubirayo kuko ibyo bibazo rero bitagiye birangira bamenye abatera ibibazo bumva rero atari bo bakomeza kugira ngo bazafatanye nabo cyangwa babayobore cyane cyane yuko babonaga ko ibibazo byari iwabo no mu rwanda ari uko bimeze ubu rero icyo navuga ni iki biratangaje kubona abantu bagenda bakajya kuri icyicaro cya UNHCR bakajya kwigaragambya bagerayo bakaraswa ibyakorewe imudende ibyakorewe za nkamira ibyakorewe wa muriyotona witwa murekezi byose amaze kubyibagirwa kandi uwo ni we ati biratangaje cyane Jonathan rero aho urumva aho Kayumba Nyamwasa yivamo muri kiriya kiganiro cyo ku itariki ya 3 z'ukwa 3 2018 kuri radiyo Itahuka ikiganiro bise General Kayumba arahumuriza impunzi z'abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba wumvise nyine amavu n'amavuko y'ibibazo byabo batutsi banyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi ko abizi neza ko mu myaka ya 90 arabibwa neza ati rwose tuvuye za Kagera ni ukuvuga harya Theogene Rudasingwa ajya akunda kuvuga ati tumaze gutsindwa nabi cyane twirwa tubungira mu ntoki z'Abagande ati icyo gihe Kagame yanyohereje n'ubu uriko atavuga gutyo ni Kagame amwohereza Kinshasa kujya guhura na bariya bayobozi yavuze b'Abanyarwanda ajyanye na nyakugenda bihozagara barahura abo bandi bibwira ko bahuye nyine n'abantu baje kumvikana no kugana ko we yari muri gahunda ndende yo gukora inyigo nyine y'intasi y'umudiyema kureba amoko uko ateye kureba abo bose no kureba ukuntu azabagenza nk'uko tuza kubibona mu by'ukuri kuko niko byanagenze turaza gutanga gihamya nyine y'ukuntu Kayumba ubwo yagiye mu bantu nyine kimwe na Kagame bavuga bati mwabishaka mutabishaka muzaza gutura mu Rwanda n'imiryango yanyu ubwo bunyekongo bwanyu ntitubwemera muri abatutsi tubakeneyeho ubututsi mu bikorwa byacu ibindi byanyu ntacyo biturebaho ibyo turagenda tureba Jonathan nagira ngo ufate ijambo rero wumvise aho rwose afata akajwi keza muri ino minsi akigira nyoni nyinshi ijambo ryawe Jonathan. urakoze muvandimwe Joseph aha Jonathan unyihanganiye gatoya nagira ngo muri uko gupanga uko bazashwanyuza Zaire bakaryanisha amoko ibyo bintu nabyo byaje no kwitabirwa na MNDCD nayo igerageza gukora manipulation mu bahutu b'abakongomani nk'uko nabyo tuzabireba ubutari kuri munsi turatinda kuri manipulation y'abatutsi n'ukuntu byaje kubagwa nabi kuko nibo bari bavuga muri iki gihe ariko nabo bahutu nabo tuzabigeraho uko byagenze ku ruhare rwa MNDCD na FPDM ijambo ni rya Jonathan. urakoze cyane muvandimwe Joseph reka nibutse badukurikiye ko Kayumba Nyamwasa ariwe wari ushinzwe iperereza rya FPR RPA inkotanyi mu gihe cy'intambara niwe wari ushinzwe DMI ni nawe nyine nk'uko tumaze kubyumva nawe ubwo abyivugira Kagame yamutumye nyine kuneka Kongo kuneka abatutsi baho kuneka abahutu baho uko babanye izi nzira zose yanyuzemo yagira ngo nyine amenye uburyo bazabasenya kuko yari plan y'igihe kirekire ikindi kigaragara muri ibi binyoma bye ni uko we avuga ngo aba batutsi b'abakongomani bavuga ikinyarwanda ngo bari banze guhunga ntabwo bigeze bashaka guhunga kuko ngo bahungaga politike mbi ariko ni ikinyoma nta nubwo bigeze bashaka guhunga ahubwo bo babahagurukije ku mbaraga kuko abanze kubakurikira bararashwe yaba i Masisi yaba
rucuro cyangwa se igoma bararashwe ku buryo abacitse ku icumu nibo baje bajya muri izo nkambi. izi nkambi nazo aha avuga ngo aratabariza impunzi za Kiziba, twabanza tukibaza impunzi za Kiziba zahageze gute, ni iyihe mpamvu zavuye Mudende zijya Kiziba? Izo ni izacitse ku icumu, aho twabonye uburyo ari nabwo nakubazaga cya kibazo ngo ese ni iki gituma aho avuye avuga ngo yabasuye arabaganiriza, iryo joro barara bicwa. Ari nabyo twabonye ubwo yivugiraga ko bishwe ahari, ndetse yanabafashije gushyingura ababo bukeye. Dukurikira rero bajye bakurikira neza, basobanukirwe neza n'ubu bugome bwa FPR-DMI. Impamvu tuvuga Kayumba ni iyihe? Kayumba ni uko niwe wari uwa kabiri kuri Kagame, niwe wari uyoboye ikimashini cyica cya DMI, kandi noneho Kayumba we ari mu buhunzi, akaba akoresha ikinyoma gikabije kirimo agashinyaguro, atabasha gusobanurira abari hanze uburyo iki kimashini cya DMI cyamaze abanyarwanda n'uyu munsi wa none kikibamara. Ntabasha no gusobanura uburyo izi mpunzi zakuwe muri Kongo, uburyo zagejejwe mu Rwanda, uburyo izanze kubakurikira zishwe, uburyo n'izi nkambi noneho baziteye bakazitwika bakica abantu ijoro ryose bahakuye uburinzi, ku buryo n'impunzi ubwazo zacitse ku icumu zavuga ko zishwe n'abasirikare babo bakagombye kubarinda. Kayumba ubwo aranabyivugira nawe ubwe ko bishwe ahari muri izi z'Imudende, aravuga ati muri 97 icyo gihe nari mpari, yariyo. Ahubwo icyo avuga ntavuga uko zishwe, ntavuga ngo zishwe nande, ntavuga ngo zatewe zite, aravuga ngo icyo bagerageje, ahubwo bagerageje kubafasha uko bashoboye gushyingura ababo. None se ubu aho yicaye koko mu by'ukuri aricara kumva ko iki kinyoma azagikoresha kugeza ryari? Niko ntawe umuhagaze hejuru kugira ngo atavuga ukuri nk'abari mu gihugu imbere. Ni iyihe mpamvu ituma atavugisha ukuri kw'imeneka ry'amaraso ry'abanyarwanda ndetse n'aba banyekongo bavuga ikinyarwanda? Aha ngaha kenshi dukunda kwibanda ku batutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda, ariko ntitujya tuvuga abahutu b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda, uburyo bishwe n'abacitse ku icumu, noneho tunababaza aho baba ubu, kuko nabo barameneshejwe barahungwa kubera izi ntambara zakomeje kwiziringa hariya, kandi ni intambara zakorewe ubutasi kuva 90 nk'uko twabyumvise mu itangira ry'iyi audio, cyangwa se mo hagati, aho nyine avuga uko bagiye muri Kongo, uko yagiye asura abami b'abatutsi, abami b'abahutu, uko yagiye akoresha aba batutsi bari muri Kongo, bamujyanaga ahantu hose, akamenya uko batangiye bica abasenyeri nk'abajya bitwa ba Muzirwa n'icyose, abantu bose batuye, ubayoboye ninde, bafite ingufu ki, bangana iki, babaho bate. Ibi byose yabikusanyije hamwe, nibyo byababashishije kwica no kwataka aba bantu mu gihe cya 1996 na 1990 kugeza mu 2000. Nkaba nsaba abadukurikiranye muri iki kiganiro ko batekereze, bashyire mu bitekerezo byabo, bibaze ese ni iki gituma Kayumba ubwe atabasha gusobanura nk'ibi ngibi dusobanura? Yaba abibuzwa n'iki ko ari mu buhunzi, kandi ko ashaka gukuraho Kagame kugira ngo ashyireho indi leta? Yaba leta yashyiraho ubu ngubu wamuha ubutegetsi mu Rwanda
yaba yubakiye kuki, yaba ihahumure ki abanyarwanda, yaba izagarukirizaho u Rwanda, cyane cyane ko ariwe ntumwa ya Kagame muri ibi bikorwa byose by'ubwicanyi bwabaye muri Kongo no mu Rwanda imbere, akaba ari mu buhunzi adashobora kubivuga. Ese ni iki kimutera ubugwari bwo kuba yabasha guhagarara kigabo ngo avuga ati nagize nabi, nsabye abanyarwanda imbabazi, nsabye n'Imana imbabazi ko nishe ibiremwa byayo, yaba intwari nyine akabivuga, yaguma kuba ikigwari agategereza amaherezo ko isi izamushigikira amenyo bakamufata bakamushyira mu nkiko aho azabasha kubisobanurira. Aba mu by'ukuri abadukurikira bakwiye neza kumva impamvu dusobanura ibi, kuko ibi tutabisobanuye ntabwo mushobora kumenya umurongo cyangwa se gahunda ya FPR-DMI ya Kagame n'abo bambari be uko bagiye bica abanyarwanda mu gihugu ndetse no hanze yacyo, cyane cyane muri Kongo. Joseph, wakomeza. urakoze cyane. Ari abanyarwanda, ari natwe, ari n'amahanga, ari n'abantu bose bifuza kumva ikibazo cyacu, bakeneye kumenya ukuri uko ibintu byakurikiranye, amavu n'amavuko ku mugani. Mu kanya rero agerageje kutubeshya, ariko yivamo rwose. Nkunda iyo wamuzanye kuri radiyo itahuka ukuntu iyo ahuye n'ibibazo nyabibazo yivamo, nk'uko tuza kubibona aho yivuyemo, anatubwira nk'iyo nkuru rwose yo muri 1990 ko ariho yatangiye akazi. Turaza kubona ako kazi ako, ariko tuze kubona n'ukuntu rwose yakoze ibitandukanye cyane n'ibyo ariho avuga uno munsi, yigize inyoni nyinshi, nyine yigize umuntu w'umunyampuhwe. Aha tugeze ku ntambara 1996. Mu by'ukuri icyo gihe bariho bategura ibindi, ariko bategura ibyo gukora mobilisation no gushaka abantu n'uko bazabigenda. Yari gahunda y'igihe kirekire, aho turi muri 1990 nk'uko amaze kubyivugira nawe. Noneho tugere 1996 batera Kongo. Kayumba Nyamwasa akunze kwitwaza ko icyo gihe yari umwungiriza muri gendarmerie, avuga nyine ko nta kuntu batamubeshyera iyo bavuga ko ngo yakoze ibitero muri Kongo. Dufite byinshi cyane, dufite za gihamya nyinshi cyane, ariko uyu munsi reka twibutse imvugo ya Colonel Ndengenka, turanifashisha umunyamurenge Muhamiriza, turarifashije n'imvugo ya Kayumba Nyamwasa ejobundi yivuyemo avuga ko nawe ari Butare nyine ari kumwe nabo bamuhamiriza ku itariki ya 23 z'ukwa 12 1996, bariho babahatira abanyamurenge kuva muri Kongo, no kugira ngo nyine baze muri izi nkambi babakoreshe ibyo babakoresheje, nibanga banabice. Kandi n'icyo gihe barabwiye bati nimwanga muzareba uko ibintu bizagenda. Kayumba rero yagize neza ko tubwira ko yari dore ko abandi bose bavugaga iyo nama y'Ubutare nyine imeze nko gukora Tutsilande, kuko ibyo tuzi ibintu tuzabizaho, tuzabivuga nyine. Hari imigambi mibisha y'ako gatsiko ka FPR-DMI ko gukora za Tutsilande, biragenda bigaragara. Kimwe n'uko agatutsi ka FPR n'agatsiko ka FPR ka MNDCD nako kari mu byo gukora Hutulande, nabyo byari bihari, bagerageza no gukoresha nabo abanyekongo bo mu bwoko bw'abahutu. Ibyo byose tuzabigeraho, ariko uyu munsi icyo tugamije cyane ni ukwerekana nyine ukuntu iyo gahunda amaze kutwereka ko yayitangiye mu mpera za 1990 bagitsindirwa nyine hariya mu Mutara mu Kagera. Noneho abantu bari babari inyuma nyine baravuga bati mu gihe ibyo ari byose gukora amasezerano mutangire mukora imibonano. Kayumba Nyamwasa urumva ko yari kuri top, yajyanye na Bihozagara. Urumva ko ntabwo ari Hazari Jonathan, ibyo bintu yajyanye na Bihozagara, ntabwo ari umudiplomate, ubundi yaragiye mu kazi. wabivuze none reka twumve Colonel Ndengenka wategeka ejo bundi muri iyo ntambara ya 1996 wategekaga brigade Gitarama Kibuye, aho yemeza ko Kayumba Nyamwasa nubwo yari muri gendarmerie, nubwo ngo yari yungiriza gendarmerie, yateguye akanayobora intambara ya mbere muri Kongo.
rwose, nubwo rwose yitwaza ngo nari mu bujandarume. Agaklipu nakibagiwe nako nari kugashyiraho ku Singa afite hano hafi, aho nyine ahakana ariko amaze kubihakana kenshi, yitwaza ngo rwose ngo nari umuntu, abantu bumvise icyo kiganiro cyo ku itariki ya 3 babyumvise, ngo rwose ngo nari nungirije umukuru wa gendarmerie, ngo noneho kubera ko nari nungirije umukuru wa gendarmerie urumva ko ntari kujya muri ibyo ngibyo. Urumva ibyo bintu bihishamo Jonathan, ni nko gufata agasashi kabonerana ukagashyira ku maso ukavuga ko batakuruzi. Ikindi cyo hari ahantu agera Jonathan mbere yo kugira ngo dutangire agera akanavuga ngo Kagame ngo arategeka kuva muri 1994, ngo mu by'ukuri ngo niwe ari nka perezida, mu by'ukuri uwitwa Bizimungu akaba yari nka vice perezida. Hategekaga mu by'ukuri perezida nyawe yari Kagame, niwe kandi akitwa vice perezida, mu gihe uwitwa perezida yari nka vice perezida. None se Jonathan, mbaze nkubaze mbere kugira ngo dutangire, Kayumba Nyamwasa ngo wari wungirije Colonel Ndibwami Deogratias, mbese we umukuru yarinde Jonathan, kubaza ibyonze wategekaga nyagutegeka yari uretse na perezida Bizimungu ko yari aho nyine yitwa ko ari perezida, nk'uko Kayumba ubwo bivuga ko uwari perezida icyo gihe yari Kagame, ariko n'uwari visi perezida icyo gihe yari Kayumba. Yego Jonathan, reka kujya muri gendarmerie yari Kayumba. Bizimungu we yari ahagaze aho nk'umuhutu bashyizeho ngo bitwe ko ngo leta iyobowe n'umuhutu, ariko sibyo, kandi system itaranahagaze kuko ubu by'ukuri Kayumba niyo twanapfuye ahari. Reka rero dushyireho ikindi byo kuvuga ngo yari muri gendarmerie. Yagiye muri gendarmerie agiye kubaka DMI, ntabwo yagiye muri gendarmerie agiye gukora akazi nk'uwungirije umukuru wa gendarmerie. Yagiye kubaka DMI muri gendarmerie kuko hariya Joseph nabisubiyemo inshuro nyinshi, nta wundi mutwe uhaba babyita amazina ariko byose ni DMI. Ahubwo niwe wategekaga DMI, nyagutegeka DMI, nubwo byitirwaga Karenzi Karake nawe wari ukomeye, nawe yari akomeye ni n'umunyamahano, ariko umutegetsi nyawe wa DMI yari akiri Kayumba, kabone nubwo yitwaga ngo yungirije muri gendarmerie. Iko byari bimeze. Ibyo nabyo turaza kubigarukaho, uze kureba imyanya yagiye afata, uburyo yagendaga yubaka iyo system ya DMI, nibwo ushobora kumenya neza kuva hagati ya 1994 n'ibihumbi 2000 uburyo yubatse DMI, arangije 98 ajya kubaka ingabo ngo azubakemo noneho DMI neza ku buryo bushyashya, kuko ubwari bwakoreshwe mu ishyamba bwari burangiye hagiyeho leta. Utyo yavuye kubaka DMI muri gendarmerie, noneho ajya kubaka DMI mu gisirikare, aramaze no gutsemba abantu mu majyaruguru. Reka rero twumve noneho muri ya ntambara ya 1996 ukuntu ari we wayiteguye akanayiyobora, nk'uko tubibwirwa na Colonel Ndengeyinka wari umukuru wa brigade ya Gitarama Kibuye. Aho harimo kwibeshya, ntabwo Kayumba Nyamwasa yari chef d'état major, yari adjoint wa gendarmerie, adjoint wa Ndibwami. Uwari chef d'état major ni Kaka, ariko bamuvanye muri gendarmerie akajya bijya mu nama zo gutegura iyo kuko niwe wayoboye ingabo zitera Kongo muri 1996. Sinzi aho byageze, baramusimbura aragaruka, hakomeza Kabarebe. Rero nkuko nakubwiye ibyo gutegura, nkubwiye ko Bizimungu atigeze amenya igihe babiteguriye. Nongere bigusubiremo, itegurwa ryo nta muntu wabimenye muri twe. Ngo yari yajuwe wa gendarmerie, ariko bagiye gutera mu nkambi niwe wayoboye izo ngabo zateye mu nkambi. Nabyo nabimenye bageze za Kisangani kumva ngo mbe Kayumba ko adaheruka arihe, bageze baransobanurira Kayumba niyo buri ngabo zirwana Kongo. Byagenze bitera hari Goma, yari ari Bukavu, yari he, ibyo sinakubwira rwose. Ariko byo kuyobora ingabo kuva bitangira kugeza hagati niba ari za Kisangani
yari we noneho hakukiraho kabarebe niwe wagize Kinshasa. Jonathan rero urumva iyo Kayumba abeshya ngo rwose ngo sinigize muri 1996 njya mu mirwano ya Kongo, uwo ubivuga ni yari umukuru wa brigade, ni umuntu uri muri etat major. Ijambo rya Jonathan reka niye kuvuga ibintu bya gisirikare niwe ubizi, ijambo ryawe. Aho niho cya kibazo kigaruka, ese Kayumba Nyamwasa yaba aterwa ubwoba n'iki kuvugisha ukuri? Yego. Cyangwa se kwemera ko yayoboye intambara zose za FPRDMI igihe yagabaga ibitero muri Kongo? Abadukurikira batwumve neza, yaba aterwa ubwoba n'iki ko izo ntambara yaziyoboye? Nabo bishakira igisubizo, ari mu buhunzi, ntawe uri bumufate. Yaba aterwa ubwoba n'iki noneho kwemera ko izo ntambara yaziyoboye? Ese nuko azi neza ko izo ntambara zitari ngombwa, zari zigiye kumena amaraso? Ese nuko azi neza ko bari barateguye gahunda yo kurimbura abanyekongo no gushorera abatutsi b'abanyekongo, bakabavana muri Kongo bakabazana mu Rwanda ngo babone uko bajya batera Kongo bitwaje ngo interahamwe zirashaka kumara abatutsi? Ibyo ni ibibazo abantu bakwiye kumubaza. Naho ubundi bwo intambara koko nk'uko wumva igitangaje, n'aba basirikare b'abahutu bari barije gufatanya n'inkotanyi zimaze gufata igihugu, bavuga bati reka twubake igihugu. Umuntu aba ayoboye ingabo Kibuye Gitarama abe atazi n'uburyo intambara ya Kongo yateguwe, ntamenye n'igihe binjiriyeyo n'igihe imirwano yatangiriye, nawe abyumve nk'uko rubanda rubyumva. Ari koroneri, ari umusirikare mukuru. Abadukurikira babyumve neza, kuko ibi ntabwo abanyarwanda ntidushobora kumenya neza imikorere y'aka gatsiko batamenye neza DMI ukuntu yoparetinga, cyangwa se uko yoparetingaga icyo gihe. Ni byiza ko bamenya ko ni agatsiko gato kaba abatutsi mvuga buri gihe bavuye Uganda, barimo Kagame, Kayumba, Kabarebe, Karenzi, Kaka, ba Nyamvumba, ba Karenzi na Ibingira na Banziza. Abo bose ni agatsiko kizingiye muri ako gatsiko ka DMI, niko kateguraga ibi bintu byose by'intambara zagiye ziba. Ariko uwo Kagame yabiherezaga Kayumba, niwe wabaga ari aho hantu hose. Mwumve n'ukuntu abo bantu bose bagendaga bicwa, niwe wagendaga kubaganiriza, kureba uko bakwiye kuzahatera, uko bazabinjiramo bakabica. Akaba ubwo yegereye kuri tere n'amaso ye, akamenya abo azadeployinga gukora uwo murimo neza, ko amaking sure yuko inzira bazacamo yazibonye n'igikorwa kizakorwa nk'uko abyifuza. Kandi akaba yiteguye n'akarimi keza ko kuzajya gufata abacitse ku icumu, ababeshya ko aje kubahumuriza. Ari nabyo twumvise ejo bundi abwira abangaba kuri radiyo ngo arimo arahumuriza abo ni abacitse ku icumu ryo muri Kongo, rya Mudende no ku Kibuye ya mbere. Ubikurikire neza. Yego. Uburyo byategurwaga ni sisiteme ya DMI nk'uko twabivuze. Wanakwibaza ute se umuntu wari wungirije gendarmerie agahaguruka agatera Kongo, ukuriye gendarmerie atazi ko we yagiye, abakuriye ingabo aribo ba koroneri Ndengeyinka batazi ko yagiye, bakumva imirwano iri muri Kongo iyobowe na Kayumba.
kandi babibwirwa n'abantu cyangwa se n'abasirikare bavayo. Yego ko yari yiteguye. Abantu babyumve neza Joseph, abantu bashobora kubifata nk'ibintu byoroshye. Yari yungirije umukuru wa gendarmerie, ariko niwe wari ukuriye imirwano, niwe wari uyoboye ingabo zarwanaga muri Kongo rwose. Uwari ukuriye gendarmerie atazi uko umwungirije yagiye. Urumva ko nyine aravuga ngo barabazaga ngo ese Kayumba baye imirwano muri Kongo. Niwe washenye inkambi zose, ari amahano yose mwumva yakorewe mu nkambi muri Kongo, niwe wari uyari inyuma kugera i Kinshasa, Kisangani. Kabarebe we nta nubwo ubundi we Kabarebe ni umuntu wabayeho yibera mu kiraro cyo kwa Kagame, ari umenye ibyo shebuja yari umenye ibyo ari bwambare, we yari escort. Kayumba rero yararwanya ageze aho bajya gufata Kongo, yego, ahereza umuboyi wa Kagame kugira ngo ajye kumenya ibya shebuja. Kayumba agaruka kugenda noneho yubaka ibindi uburyo bazagenda bica abanyekongo bavuga ikinyarwanda bo b'abatutsi, uburyo bazaguma gushinga ibirindiro muri kariya karere cyane ka Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, yego, ariho hari cyane cyane abatutsi b'abanyamurenge n'abatutsi b'abagogwe n'abanyejomba, noneho hakaba n'abahutu bari muri kariya karere aribo batsembye abacitse ku icumu bagahungira i Bugande. Yanakoze kubitwibwira rwose ko yagiye abareba nyine akagenda akora inyigo. Ni byiza cyane, tuzakomeza kubimubaza kuko burya ni byiza cyane, aragahora aza ahubwo kuri radiyo itahuka kuko yahuye n'ibibazo, hari igihe bimucanga ku mugani w'inkotanyi, noneho akatubwira akivamo. Ndengeye rero mu kanya amaze kutubwira ahangaha, nshimire abantu bo kuri Ijwi rya Rwanda kuko ni iyi extrait nayivanye mu kiganiro bagiranye na Ndengeye cyasohotse kuri YouTube ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2012, no kuvuga ko hashize imyaka 6, hagiye gushira imyaka 6. Amaze rero kutwereka Colonel Ndengeye wategezaga brigade, yari umuntu ukomeye cyane, nawe utari ubizi biriho biba nyine ibyo Kayumba yo akora, yavuye nyine ukuntu yateguye ndetse akayobora n'imirwano muri 1996. Ariko yo Jonathan, nk'uko bizi, nk'uko tugiye kubyumvisha inshuti za radiyo Ishakwe, ejo bundi kuri iyo tariki ya 3 z'ukwa 3/18 nyine Kayumba yivuyemo, nanone yivuyemo ibintu byinshi cyane. Ati nanjye nari Butare n'abanyamurenge, ati baradutsembera rwose ko bashaka kuguma iwabo muri Kongo, ko ari abakongomani. Ndetse arabeshya ati twarabyumvaga, niko yabeshyaga. Kandi turaza kwerekana ko atabyumvaga namba, nk'uko yagiye n'ababaga hirya no hino nk'uko twabikomoje, nk'uko twanabivuze. Ariko hari umuntu iba ngo ari umuparu, sinzi ukuntu yitwa, turaza kumwumva kuko baramuvuga mu izina, aho nyine yabaje Kayumba akamugusha, aramubaza atese, ati impunzi z'abatutsi b'abanyekongo mwazifataga mute? Mwazifataga nk'abanyarwanda, mwazifataga nk'abakongomani? Aho niho yivamo akavuga ko ari Butare n'abanyamurenge, kandi ko abanyamurenge babibutsa ko ari abakongomani. Noneho Kayumba bakabeshya ko we nako bo icyo gihe ngo bumvaga ngo abanyamurenge ibyo bavuga ari ukuri. Ariko turaza kureba ukuntu umunyamurenge Muhamiriza wari uhari kuri iyo tariki 23 z'ukwa 12 1996, wavuga ati baratubwiye bati bubi na bwiza muzakora ibyo dushaka. Ariko hagatangaho reka dufate ino minota 4 nyine twumve aho Kayumba nanone nawe ariho abeshya nyine avuga ukuntu nyine ngo babyumvaga. Reka tubyumve gatoya, tubanze twumve Kayumba mbere yo kugera kuri uwo munyamurenge Muhamiriza, wumve rwose ukuntu uyu muntu ari gito ku buryo butangaje, ukuntu mwumve ukuntu nyine abeshya ngo we ngo yumvaga ngo izo mpunzi z'abanyamurenge zabwa n'abandi b'abanyejo muri byose ngo bavuga ko ari abakongomani, cyangwa hano abanyamurenge avuga ngo ko bamwumvaga rwose ikibazo cyabo
ngo icyo gihe ngo barabatsembeye ngo ko badashaka gutura mu Rwanda. Urumva ko yivamo naho, urumva iyo gahunda tuzanareba tukareba uko ari bya bindi wenda intagondwa z'abahutu zavuga ngo bya Tutsiland, cyangwa na za Prahima. Ntabwo bose bari babitekerezaga, ariko hari intagondwa nka ziriya Rudasingwa yatweretse nyine zifata nk'ibimanuka, nazo zari zifite gahunda nk'iyo ngiyo, zirimo Kayumba Nyamwasa, Kagame na Kabarebe, nk'uko twabibonye muri cya kiganiro cya Theogene we nzamushaka. None tuza kuganira kuri uko kubaha. Reka twumve. Koze cyane General Kayumba kuri ibyo bisobanuro. Reka twakire undi mugenzi wacu uteze amatwi ikiganiro. Bwana Muparo, niba mutwumva, hari igitekerezo cyangwa ikibazo waba ufitiye umutumirwa wacu uyu munsi? Urakoze Bwana Serge. Ibitekerezo byo ntibyabura ni byinshi, kuko dushingiye ku byabaye ubushize n'ibigize iminsi biba, ntabwo twabura igitekerezo cyo gutanga. Ariko mbere yo kugira igitekerezo ntanga, nari mfite akabazo gatoya nari kubaza General Kayumba, kajanye n'impunzi z'abanyekongo ziri mu Rwanda. Nagira ngo mbaze, ese igihe bakoraga mu Rwanda ziriya mpunzi bazifataga nk'abanyekongo cyangwa bazifataga nk'abanyarwanda bari aho ngaho gusa bategerejwe gukoresha ikintu runaka? Urakoze Mparo, ubajije n'ikibazo cyiza cyane, kandi icyo kibazo ngewe nakibayemo igihe kirekire cyane nk'uko nari nabikubwiye. Bariya bakongomani b'abanyarwanda bari Mudende bagize igihe kirekire cyane cyo kujya mvugana nabo, ndakumenya neza ko bo icyifuzo cyabo atari kuba mu Rwanda. Ari nayo mpamvu baje kujya mu makambi aho kugira ngo batuzwe mu giturage. Abanyamurenge bo twagiranye nabo inama, kandi iyo nama nari irimo, iki ni cyo kintu kimwe ntanabahakanira. Iyo nama yabereye i Butare, njya numva n'abantu banayivuga. Iyo nama nari irimo nanjye, mu babwiraga abanyamurenge tubabwira ko twabatuza mu Rwanda. Abanyamurenge baratubwira, baradutembera amanywa y'ihangwa, batubwira ko badashaka kuba abanyarwanda, twashaka gusubira iwabo Murenge. Ntabwo twabarashe, twarabumvise, turabemerera, bajya mu byabo. Abashatse gusubira iwabo bisubirayo, kandi koko abanyamurenge benshi bagiye banasubirayo, ariko batubwiye ko bumva ari abakongomani. Igihe rero twari mu Rwanda, biri mu buyobozi bwo mu Rwanda, habayeho gushaka gutuza bariya bantu, ariko bariya bantu ntibabishakaga, kandi bari bafite ukuri. Nk'uko nakubwiye, bariya bantu bagiye muri Kongo imyaka myinshi cyane, niho bari bazi mu Rwanda bumvaga atari iwabo. Nakubwiye ko nagiranye ibiganiro na Bisengimana akiriho, nagiranye ibiganiro na Rwakabuba, nagiranye ibiganiro n'umwami Ndezi, nagiranye ibiganiro n'undi mugabo witwa Barihima nawe w'umuhutu wa za Rucuro. Ibyo bintu twarabiganiriye. Ni wari guverineri wa Nord Kivu witwa Kanyamahanga. Abo bose bakubwiraga ko bashaka ko abantu babo basubira muri Kongo, kandi nabo barabyifuzaga. Ngewe nagiye kuva mu Rwanda cyangwa njya kuva mu buyobozi bw'ingabo mu Rwanda, nzi neza ko bari abantu bashaka gusubira iwabo badashaka kuba mu Rwanda. Biriya rero byo kumva ko ibyo basabaga ntabwo babisabye ejo bundi gusa, babisabye kuva kera. Ndakubwira bari Mudende nibyo batekerezaga. Duhura n'abanyamurenge i Butare, nibyo bashakaga, nibyo bakomeje kuvuga ko bo bashaka kumva ko bari mu Rwanda, umutekano nuboneka bazasubira iwabo. Ariko ugiye no kureba ibibazo biri mu Rwanda, ukavuga n'umuntu yenda uva muri Kivu ariho se na sekuru baguye, akumva ashaka gusubirayo, ukwiye kumwumva. Impamvu ni iyi, kuko nabitangiriyeho. Politiki yo mu Rwanda ntabwo ishobora guha umuntu wavuye muri Kongo ngo yumve yamuhumuriza ngo hariya niho akwiye guhungira. Icyo ni kimwe. Ubukungu bwaho ntabwo ushobora kubemerera ejo hazaza, kuko bakubwira bati inzara igiye kutumarira hano. Imibanire y'Abanyarwanda hagati yabo, haba hagati y'Abatutsi n'Abahutu, haba hagati y'Abatutsi ubwabo n'hagati y'Abahutu ubwabo birirwa baregana kwa Kagame, ntabwo nibwira ko abakongomani baba bashaka kwishyira no kwizana kubera ibintu babikunda, bashaka kwisubirira iwabo. Impamvu rero zose zatuma umuntu aho yimuka, ntabwo mu Rwanda ziri kondisivu zatuma umuntu yagenda ngo yimukire ahantu agiye kuhaba.
bizashoboka igihe ubutegetsi bwahindutse noneho abantu bakishyira bakizana umuntu akavuga ati hariya hantu nahaba noneho nkabaho neza atari uko umuntu yirirwa ndagiye akirirwa ndagiye nk'uragiye ihene. ibyo rero urambaje uti wowe wumvaga bariya abantu ubafata nk'abanyarwanda, njye nawe bafata nk'abantu bavuga ikinyarwanda ariko b'abakongomani, njye nuko nabyumvaga. urakoze cyane genero. reka Jonathan rero dufite ikibazo cya studio ubu ngubu bishobora kutuzimana umunota ku wundi, wenda iki kiganiro tuzagisubizamo cyangwa tuzagisubiramo cyangwa tuzagaruka ku ngingo nyamukuru mbere yo kugira ngo nguhe ijambo Jonathan. Reka numvishe inshuti ziriho zidutega amatwi ukuntu umunyamurenge nawe wari muri iyo nama yo ku itariki ya 23 z'ukwa 12 1996, aho nyine nawe avuga ati twarabatsembeye, ati twarabatsembeye rwose abantu bo muri DMI, atari ko batubwira ko twabishaka tutabishaka bizakorwa, ati kandi koko babigezeho, baratumaze twarashize. Aha tugiye kureba umunyamurenge Muhamiriza wavugiye ku ikondera tariki ya 24 z'ukwa mbere umwaka wa 2014, aho yavuze nyine ayo magambo. Nawe yari aho ngaho i Butare aravuguruza ibyo bya Kayumba buriho uvuga ngo rwose ngo barabumvaga ntibabumvaga, n'agato barabwiye bati mumenye yuko mwabishaka mutabishaka muzakora ibyo DMI yifuza. Reka twumve. FPR igeze ku butegetsi zahuriranye nuko muri Kongo natwe twari dufite ibibazo za gipolitike. Uribuka umunyamakuru nk'igihe umuguverineri umwe ngo ni Rwabanje yari yaduhaye ngo iminsi 6 tube twavuye mu gihugu, noneho FPR yageze kuri pouvoir natwe dufite ibibazo muri Kongo. Ubutuma rero abatutsi benshi bahunga bava muri Kongo baja mu Rwanda. Naje ubwanje ico gihe nakoraga i Burundi, nari umwigisha mu mashuri kuri lycée Musinzira. Naje ico gihe ndahava nja mu Rwanda, nshitse nshaka akazi ndakora. Nyuma yabwo nibwo habaye intambara ya FPR itera Kongo, yavugaga kuko ngo igiye kwirukana intera hamwe ku mupaka. Baragenda, ariko hagati yaho baraduhamagara tuje Butare mu nama, batubwira ngo twebwe turabatutsi none bakoze intambara muri Kongo, bafite impungenge yuko bashobora natwe kutwica bakatugira genocide nk'iyo abatutsi bakorewe mu Rwanda, ngo none nitube muri Kongo tuze mu Rwanda. Inama yabaye Butare hari muri 20 ku minsi 23 mu kwezi kwa 12 mu mwaka wa 1996. Inama yabereye Butare nari nirimo, ariko tubahakaniye inama yatwaye amasaha 12 ngo kuki bababwiraga kuva muri Kongo. Batugisha ngo tuve muri Kongo. Ngo kubera iki? Ngo kubera kuko barafite impungenge kuko mu gihe babarwana na Kongo ibayibanesheje ngo twokorerwa genocide. Ni bandi babakoresheje iyo nama na abasirikare ba FPR. Abasirikare ba FPR ndibuka kuko harimo nka Charles Kayonga, ndibuka ko harimo nka Dani Munyuza, harimo Alexis Kagame, harimo uyu mugore wari prefe wa Kigali Rosa Kabuye n'abandi. Ubwo barabahamagaye, ubwo bahamagaye imwe muri iki muturutse bo batumye umusore umwe wari warabanye nabo mu ishamba, baramubwira ngo nagende arebe imitwe y'abanyamurenge, abantu b'abagabo bobwirwa ijambo. Aragenda sibura abantu bashika ku 200 barenga, aratuzana ni Butare. Tumaze gushika batwereka yuko baye barwana na Kongo, kandi intambara umenye kuyitangira ntuzumenye ko yusa ko hari igihe Kongo yobanesha. Icyo gihe rero ibanesheje bakaba bafite impungenge yuko yodukorera genocide, ariko ntizari byo, yari amayere kuko tumaze kubahakanira rwose. Mwarabahakanira rwose vraiment. Discussion yatwaye amasaha 12. Tumaze kubahakanira rwose baratubwiye ngo bati noneho umva tubabwire, mwabishaka mutabishaka tuzabakura muri Kongo. Bati dufite inzira 1000 zo kubakura muri Kongo. Izo nzira 1000 rero zaranabaye kuko ubu ngubu umurenge harashize. Nibo bagiye baheza intera hamwe, bagiye baheza nibo bakreye mayi noneho bagasigara baheza abaturanyi bacu b'abafurero n'abashina babembe, bakabaheza intwaro bakaza kurasa abaturage badafite intwaro. Hagati yaho niho Masunzu yabibonye ko ariko biyaye bigenda ari rebera
ari revolta aragenda aza guproteje abanyamurenge abaproteje ubu hariko harwana ingabo za RCD zirananirwa arazitsinda noneho FPR noneho iba oblige biba ngombwa ko yigendera ubwayo kuza kurasa amasunzu. ubwo icyo gihe niho rero wowe wari porte parole nibwo rero nabaye porte parole yiwe nanje rero ndahunga kuko sinari kubikora ndi kuri territoire ya Congo ndahunga mvi Bukavu nja i Bujumbura ni Bujumbura nahuye n'izindi ngorane nibwo nazaga nibwo HCR yazanaga ni Burayi ariko ubundi Jonathan urabyumvise Kayumba Nyamwasa yivuyemo ntabwo abo bose bari bavuze ko yari ahari kandi wari mukuru wabyo ati twaravuze ati mwabishaka mutabishaka nyine uri ku munyamurenge wari uhibereye nawe abivuze agatanga n'itariki ati mwabishaka mutabishaka muzava hariya muri Congo muzakora ibyo twifuza kugeraho kandi babigezeho kuko niko yivugiye. Jonathan ijambo ni ryawe kuko studio ishobora kuduhagarana fata ijambo. Jonathan reka ndebe gato niba Jonathan yaboneka dufite ibibazo bya studio uno munsi. Jonathan wari unyumva Jonathan nkuko rero nabitekerezaga ikibazo kiravutse reka ikiganiro tugicumbikire hano niba namwe muriho munyumva niba nshuti muriho munyumva sinanabimenya kuko twagize ibibazo kuri Blog Talk Radio bityo rero reka ikiganiro tugihagarikire hano tuzagisubiramo cyangwa tuzagikomezaho cyari kigeze nidusanga biri ngombwa ngira ngo ibyo ari byose aho twari tugeze hose niba mukitwumva mwumvise ukuntu Kayumba Nyamwasa abeshya avuga ati rwose ati twarabwiye tubona batabyumva bavuga ko abakongomani bagomba kuguma iwabo ati tubonye batabyumva nyine turabumva. Mu gihe rero wari uhibereye avuga ati baravuze ngo ku bwiza na bubi tugomba kuhava abatutsi bose sinamurenge gusa kuko na hariya za Jomba na za Rucuru niko byagenze ikaba ari nayo mpamvu nyine abo batutsi b'abakongomani bagorewe hariya nk'uko mwayibonye uwari ku isonga ryabyo ukurikiye Kagame ariwe Kayumba Nyamwasa akavuga ati ngiye kubahumuriza mbese nk'aya ntame ihumuriza nk'aya mpyisi ihumuriza intama ati ngiye kubahumuriza ibyo twavuze nyine ko iyo hypocrisy yo cynisme tugomba kwirwanya ati ngiye kubahumuriza ati ikindi cyo ati jye nari mwiza cyane ati twarabumvaga abeshya sinzi rero nshuti mwari muduteze amatwi kino kiganiro reka tugihagarike sinamenya niba muriho munanyumva kuko twagize ibibazo bya tekinike ntaramenya n'impamvu zabyo. Ikiganiro cyari iki ni izihe mpamvu zitera Kayumba Nyamwasa guhakana buswa ko yayoboye intambara zose za Kongo. Aha twari ku ntambara ya 1996 twari tutaragera ku ntambara y'1997 aho n'umunani nako intambara ya kabiri ndetse akaba yanakomeje nakuriya kukozanyaho kw'abagande n'abanyarwanda 1999 no mu 2000 yari umukuru w'ingabo ndetse yanabigiyemo cyane mu kugerageza gukemura ibibazo hamwe na mugenzi we muri Uganda aho hose yarakomeye ibyo bintu byose yari abiri hejuru kabone nubwo abeshya gusa rero ntituzahwema kumubeshyuza kuko ikinyoma ni ikintu tuzira nacyo. Nshuti mwari muduteze amatwi rero studio iradutengushye ikiganiro tutakirangije niba ngombwa ejo tuzagisubiramo cyangwa se tuzareba aho cyari kigeze wenda dukore agace kari muramuke mwari kumwe na Ibyo basobanura